tubahaye ikaze mu kiganiro ku muco n'umurage w'u Rwanda umuco wacu mugezweho n'inteko y'umuco ngende Nyirabahire Marie Constantine ni ikiganiro kidufasha guhugukirwa no gucengerwa n'ubumenyi ku murage w'u Rwanda umuco wacu n'indangagaciro bumbatiye. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku hantu ndangamurage h'amateka mbere y'umwaduko w'abakoloni. Iyo tuvuze ahantu ndangamurage h'amateka duvuga imisozi itandukanye harimo n'umusozi wa Rutare. André, umusozi wa Rutare ni hantu ki kandi nayehe mateka tuhasanga? Rutare ni umusozi mugari ariko kandi udashinze cyane uherereye mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Rutare mu kagari ka Nyakavunga. Mbere y'umwaduko w'abazungu ahi Rutare hatabarizwaga abami n'abagabekazi ariko batanze badafite ibisare. Ku musozi wa Rutare ubu hari imisezero y'abami batandatu n'abagabekazi bane. Abami bahatabarijwe ni Kigeli wa mbere Mukobanya, Mutara wa mbere Semugeshi, Kigeli wa kabiri Nyamuheshera, Kigeli wa gatatu Ndabarasa, Mutara wa kabiri Rwogera ndetse na Kigeli wa kane Rwabugiri. Naho abagabekazi batabarijwe Rutare ni Nyirakigeli wa mbere Nyanguge, Nyirakigeli wa gatatu Rwesero, Nyiramibambwe wa gatatu Nyiratamba na Nyirayuhi wa gatanu Kanjogera. Ariko uretse kuba hari imisezero yabo i Rutare hanatuye bamwe mu bami b'u Rwanda. Abo ni Mutara wa mbere Semugeshi wari utuye ku Rurembo hafi ya Nyansenge aharebana na Muhazi, ndetse na Kigeli wa gatatu Ndabarasa wari utuye mu mpinga hafi y'ahari ivuriro rya Rutare muri iki gihe. None se André, utubwiye abami batabarijwe aho ngaho ku musozi wa Rutare. None ko tuzi ko u Rwanda rwacu rwagize abami bagera kuri 31 abazwi neza, abo utatubwiye bo imisezero yabo iherereye he? Nk'uko wabyumvise mu mazina yabo, abami batabarizwaga i Rutare ni abitwaga Kigeli, Mutara na Kirima. Abitwaga Bayuhi batabarizwaga i Kayenzi, na Mibambwe batabarizwaga i Remera y'Abaforongo. Naho mbere y'uko izina Ruganzu rikurwa ku itonde ry'abami b'u Rwanda, abaryitwaga bo batabarizwaga i Ruhanga rwa Kayenzi. Icyakora umwami wabaga afite ibisare wese, ni ukuvuga yiciwe ku rugamba cyangwa se yiyahuye, we yatabarizwaga i Butangampundu. Haba i Kayenzi, i Remera n'i Butangampundu hose ubu ni mu karere ka Rulindo. Ariko kubera amateka y'ubukoloni, abami bo mu gihe cyabwo ntibatabarijwe i Rutare cyangwa se ngo batabarizwe kuri iyo misezero yindi twavuze. Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa batabarijwe i Mwima mu karere ka Nyanza, naho Yuhi wa gatanu Musinga we ntiyanaguye mu Rwanda. Yatangiye i Moba muri Kongo aho yari yaciriwe n'abakoloni. Moba ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri iki gihe. Tumenye Ikinyarwanda. Inkoranabuhanga application Tumenye Ikinyarwanda ibigisha Ikinyarwanda ndetse n'umuco wacu yahageze. Ubu ushobora kwigisha Ikinyarwanda ukamenya indamukanyo, ukamenya amasano, inshoberamahanga, ikeshamvugo, ntibavuga bavuga n'izindi ngeri z'Ikinyarwanda. Kubona iyi nkoranabuhanga biroroshye kuko ari ubuntu. Ujya kuri Play Store cyangwa App Store ziboneka mu matelefone ngendanwa yo mu bwoko bwa za smartphones ndetse no muri mudasobwa, ubundi ukayimanura download ugakurikiza amabwiriza. Dushishikarire kumenya ururimi rwacu turwigishe n'abataruzi kuko Ikinyarwanda ari umuyoboro w'indangagaciro z'umuco wacu. Umuco dusangiye uraturanga, ururimi rwacu rukaduhuza. Ubu butumwa mubugejejweho n'inteko y'umuco.